Inkuru ibabaje, inkuru iteye ubwoba hano Rwampara mu karere ka Nyarugenge. Umukobwa rwose hagaragaye abagabo batatu bari kumwambura, ndetse amashusho yagaragaye bagaragaraga ko basa naho bari kumutema. Uwafashe amashusho mbese yafashe basa naho bari kurangiza ibyo bakoraga, kuko uwafashe amashusho ntiyagaragaje wenda ari kwikubita hasi bari kurwana n'iki, ariko mu bigaragara amashusho yagaragaye nuko yagaragaye bari kumutema, ubundi bagahita birukanka. Abasore batatu bambaye ibikote n'imipira, bamwe bipfutse mu mitwe. Ahangaha rero mu bitangazamakuru byanditse bavuze ngo i Nyarugenge polisi iri guhigisha uruhindu abasore bagaragaye bakomeretsa umukobwa. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko iri gushakisha abasore batatu bagaragaye mu mashusho bakubita banakomeretsa umukobwa mu murenge wa Nyarugenge. Ibyo byabereye mu kagari ka Rwampara tariki ya 11 Nzeri 2025. Amashusho yashyizwe hanze n'uwita Kazungu Kabosi kuri X watabazaga inzego za polisi n'ubugenzacyaha, agaragaza abasore batatu barimo n'ufite umuhoro bari gukubita umukobwa yaryamye hasi. Bigeraho ufite umuhoro awukubita wa mukobwa mbere y'uko biruka bakamusiga arambaraye. Ubundi uyu wanditse inkuru nta nubwo bavuga ngo yamukubise umuhoro, baravuga gutema. Ntago nyine se yamukubise gute umuhoro, ariko ni inkuru ibabaje cyane. Aho uyu muntu washyize witwa Kazungu washyize kuri X iyi nkuru yavuze ngo RIB polisi y'u Rwanda izi nsoresore z'inyamirambo Rwampara mudufashe muzirase mu cyico kandi mu mutwe. Ibi byabaye nijoro inyamirambo umanuka Rwampara. Ibaze insoresore zitwaza umuhoro koko. Ubujura urugomo rusigaye muri Nyamirambo mu ruhagurukire pe. Mu gusubiza polisi y'u Rwanda yifashishije X yatangaje ko yatangiye gushakisha abagaragaye muri ayo mashusho. Ati polisi y'u Rwanda yatangiye gushakisha abasore batatu bagaragaye mu mashusho bakubita bakanakomeretsa umukobwa. Byabereye mu murenge wa Nyarugenge akagari ka Rwampara tariki ya 11 Nzeri 2025. Turabizeza ko turimo gukora ibishoboka byose kugira ngo bafatwe. Murakoze. Raporo y'urwego rw'ubucamanza yagaragaje ko ibyaha byiganje muri sosiyete nyarwanda birangajwe imbere n'ubujura, aho mu mwaka wa 2024-2025 ubucamanza hinjiye dosiye zirebana n'ubujura zirenga 13,000 mu nkiko. Icyaha cy'ubujura nicyo kiza ku isonga, aho hakiriwe dosiye 13,956. Gikurikirwa n'icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ahagaragaye dosiye 10,948. Itegeko riteganya ko umuntu wese uhamijwe n'urukiko icyaha cy'ubujura ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 2. Uwagihamijwe ashobora gutegekwa gukora imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi 6. Ku cyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake kiteganywa n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, aho riteganya ko umuntu ubishaka akomeretsa undi amukubita cyangwa amusagarira ku buryo bwa kiboko bubabaje abakoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze umwaka umwe n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 100 ariko itarenze 300. Iyo byateye uwakorewe icyaha indwara idakira, ubumuga buhoraho butuma ntacyo yikorera, kubuza burundu urugingo rw'umubiri gukora no gutakaza igice cy'umubiri, igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 5. Ibi bifungo byose biri hasi ku rwego rwo hejuru. Bitewe rero video ntago nayishyizeho yose, ariko ibi bintu biratangaje nyine kubona umuntu atinyuka gufata umuhoro agatima umwana w'umukobwa wikubise hasi. Biriya birenze ubujura, birenze ubugome, aho abantu benshi cyane bari kuvuga bati uyu muntu mumuzane muri stade rwose, buri wese mu muha agakoresho agende. Wenda ibyo ngibyo ni imva mutima z'abantu, ariko ibi bintu rwose bikurikiranwe. Ndetse ubu ngubu tuvugana
Polisi y'u Rwanda yatangaje ko umwe mu bagaragaye mu mashusho aho abantu batatu bakoreraga umuturage igikorwa cy'ubugome yafashwe. Polisi ikomeza ivuga ko ikomeje gushakisha abandi babiri bari hamwe. Ibi rero turashimira polisi kuko ikomeje igikorwa cyiza cyo gushakisha ndetse no kugira ngo hafatwe aba basore, ariko babaha igihano. Hari uburyo tujya twumva ngo bari bashatse gucika nyine cyangwa se bari bashatse kurwanya inzego. Abenshi iyo dushaka ko wenda uwafashwe ahabwa igihano kirenze ikitari mu mategeko, turavuga tuti rwose yabaga yarwanyaga polisi, ariko ntabwo ari ukumusabira nabi cyangwa se niba mwabibonye izi mvamutima nawe wazigira. Ibi bintu birarenze, ibi bintu birenze inzara. Abantu aho kugira ngo bakore ibi bajye mu cyaro bava i Kigali bajye mu cyaro bajye guhinga. Ibi bintu rwose birarengeje, birarengeje kubona muri Kigali u Rwanda rufite umuturage. Ikindi kandi hari abaturage benshi bagaragaje bavuga bati ubundi hari polisi ziba ku mirenge, nta buryo buri kagari bagashyiramo wenda umupolisi. Noneho ikintu gitangaje ni ahantu ku muhanda, ahantu hari amatara, ngayibaze noneho unyuze ahantu hatabona. Rero turakangurira n'abaturage kugira ngo babe maso muri iyi minsi. Ntago byoroshye, ni ukutaha kare. Niba abagome batangiye wenda gutangirira abantu ku muhanda, ahantu habona, ahantu hari amatara, ngayibaze noneho ahantu hatari amatara. So rero mutahe kare, mugende kabisa, mucunga umutekano, kandi nunyura ku muntu ujye uba careful kabisa. Hari uburyo unyura ku muntu ukavuga uti ndahita ntaruka cyangwa se iki, ariko ni ibintu bitoroshye. Wenda hari uburyo umujura umunyuraho mwajya kubisikana akasa naho guturuka inyuma. Rero mujye muba maso, nubona n'umuntu asa naho kugenda inyuma ushobora no gutabaza ataranakugeraho, ariko ni ibintu bitoroshye, ni ibikorwa by'umunyamaswa bidakurikiye igihugu cyacu cy'umutekano. Rero big up kuri polisi yacu, mukomeze mushakisha abo bantu, kandi turabasaba cyane kugira ngo mubahe igihano gikwiriye ku buryo umunyarwanda cyangwa se n'undi wese uri bubyumve ukora bene ibyo bikorwa ari buvuge ngo igihugu cyaduhagurukiye. Rero murakoze cyane, mwebwe mukomeze gukanda subscribe, turagenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye.